inkuru y'incamugongo umushumba paul gitwaza bikomeje kuvuga ko yahiritswe ku mwanya w'ubuyobozi bwa zayoni tempo zayoni Tempo ikaba yahagurukiwe n'abagabo batandatu bitari ubwa mbere wa bishopu bagafata umwanzuro wo guhirika intumwa paul gitwaza yari izwi nk'iyashinze iri torero rya zayoni Tempo amakuru ni umucaca TV amakuru asobanuye amakuru asesenguye ntugi turagira aho ujya murakoze cyane abadukurikiye abakurikiye umucaca tv twongeye kubasuhuza umucaca rero mugiye kujya mukurikiraho inkuru zisesenguye inkuru z'ukuri inkuru nyazo inkuru zidaciye ku ruhande reka rero twihute tubagezeho amakuru ameze gutya aho umushumba intumwa paul gitwaza wamenyekanye nk'umushumba wa zayoni tenpo bamwe bazi mu ubwo buryo buhinnye ariko akaba ari umuryango wodi minisitiri zayoni tenpo serivise Center. aho bamwe ubu ngubu biri kuvugwa hirya no hino ndetse amakuru yabaye kimomoko umushumba paul gitwaza yahiritswe kuba ari umuyobozi wa zayoni muri iyi minsi ndetse nk'uko bigaragara iyi nkuru ishyizwe hanze mu gihe cya vuba mu masaha makeya ariko ibi byose bikaba bikomojwe cyangwa biturutse ku rwandiko rwanditswe ku itariki cumi n'enye kwezi kwa kabiri aho abashumba b'itorero Bishop claude jesa Bishop diodone vuningoma na Bishop Pierre kabiruka n'uwitwa Bishop ricadi muya na Bishop sharire mudacyikwa ndetse n'uyunguyu wa gatandatu Bishop paul ku kukimuntu aba rero akaba ari abashumba baza unitempo nk'uko mu byumva bose ni aba bishopu aba bishopu rero bakaba bavuga ko bishopu mukuru cyangwa intumwa Uh, palo gitwaza ari uh, kugurisha itorero rya zayoni tempo kandi bararishinganye baragize uruhare mu kurishinga ndetse ibyo uh, poro gitwaza bamurega byose bakaba ko binyuranyije n'ibyo bari biyemeje cyangwa na gahunda bari bihaye bashinga uh, iri torero ryazayo ni t aba bantu rero bikaba atari ubwa mbere barega cyangwa bashyira mu majwi ndetse no mu nyandiko intumwa paul gitwaza reka rero tudatinze rwose tugire ibyo dutangira kubagezaho mwebwe mudukurikiye iyi baruwa tugiye kubasomera mu magambo twihuta nibaruwa yanditswe ku itariki cumi nenye zukwa kabiri ibihumbi bibiri na na kabiri uh, yandikwa n'abariy abagabo batandatu uko tubavuze uh, bishop ariko aba bantu nyine nk'uko twabivuze ntago ari ubwa mbere bashyize mu majwi cyangwa bavuze ko uh, paul gitwaza hari uburyo yaba akora byinshi binyuranyije n'amategeko cyangwa n'amahame yiri torero iyi baruwa iragira iti inama y'abashinze umuryango wadi minisitiri zone tenpo serivise senta bwana kuri bandikiye bwana gitwaza kuri bwana Apotre Dr. paul gitwaza impamvu kugukura ku mwanya w'ubuvugizi w'umuryango ubwo murabyumvishije Bwana dr paul gitwaza dushingiye ku ngingo ya makumyabiri na karindwi agace kayo ka gatatu y'amategeko shingiro y'umuryango wa authentic wadi minisitiri yasohotse mu igazeti ya leta nimero makumyabiri na kabiri yokwa ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu ibihumbi bibiri na cumi na gatanu iteganya ko inama y'abashinze umuryango ifite inshingano yo gushyiraho no gukuraho abavugizi n'abavugizi bungirije b'umuryango za yunitempo inama y'abashinze umuryango imaze kubona ko uyu muryango wagiye urangwa n'imiyoborere mibi amwe nk'umuvugizi mukuru wayo mwirengagije nkana abo mwawushinganye mushaka kuwuhindura uwanyu bwite mugafata ibyemezo muhonyora amategeko y'umuryango ndetse n'ay'igihugu ubwo urumva ko n'ayimana bayahonyoye byongeye kandi nk'umuvugizi mukuru w'umuryango mwaranzwe n'ibikorwa bigayitse byo kunyereza imitungo inyuranye yawo no kugurisha iyindi imwe mukayikoresha mu nyungu zanyu bwite ndetse indi muyimurira mu mahanga bidakurikije amategeko shingiro y'umuryango ndetse nta rwego na rumwe mugishije inama cyane cyane twebwe cyane cyane twebwe twawushinganye namwe uyu nguyu iyi ni baruwa yandikiwe paul gitwaza tubibutse turi kubasomera ibaruwa yandikiwe paul gitwaza aho ari mu mahanga ndetse ahakomeje rwose kuyobora itorero ariko uyu mugabo ah ku bw'iminsi amaze wenda adakandagira mu rwanda ah cyangwa atavuga rumwe n’abantu bagabo ah bahisemo kumwandikira iyi ibaruwa imubwira yuko atakiri umuvugizi ubwo bivuga ngo baramuhiritse ah ku mugaragaro ibaruwa ikomeza igira iti eeeeh inteko imaze kubona ko kandi mwaranzwe no kugira umuryango nk'akarima kanyu ndetse mugaragaza n'imyitwarire umukozi w'imana adakwiye kugira yo kwikiza abanyamuryango mudashaka mu rwego rwo kuwegukana ku burundu ndetse n'imitungo yawo mukaba mwarashinze icyicaro gikuru umuyobozi utazwi mu banyamuryango bawo ndetse n'abandi bantu mwishakiye barimo inshuti zanyu inteko imaze kubona ko umuryango Authentic World Ministry, Zion zayoni terembo sereburesheni iyobowe mu kajagari ndetse n'imicungire y'umutungo wayo ikaba idahwitse cyane n'ibitabo by'ibaruramari tutabasha kubigeraho ibi bigatuma umutungo wayo usesagurwa ndetse ukanakoreshwa mu bitawufitiye akamaro imaze kubona ko mumaze igihe kinini mwarataye ubuyobozi bw'umuryango ahubwo mugahitamo kuyoboza icyicaro gikuru cyawo umuyobozi tutazi iyo yavuye nk'uko byagarutsweho haruguru ibi bikaba na byarateye akajagari mu miyoborere yawo no mu micungire y'umutungo wawo nteko kandi imaze kubona ko icyemezo mwafashe ku giti cyanyu bidakora kurikije amategeko byatumye abakirisitu benshi bava mu gakiza batatana ndetse murangwa no kubiba amacakubiri n’urwango mu nzu y'imana aha tutibagiwe n'umuco mubi witonesha n'ubwibone ibyo byose ni ibaruwa yanditswe ababashumba twavuze haruguru barega cyangwa bahirika cyangwa birukana pouro gitwaza ku buyobozi bwo kuba ari umuyobozi mukuru uh, w'itorero za zayonitempo barakomeza bati nyuma yuko mugiriwe mugiriwe inama kenshi ngo mushyire ibintu ku murongo nk'uko imana ibiteganya ntimubyumve twanze guteza umutekano muke kuko byari gukomeretsa abakristo benshi ndetse bigatuma bamwe bava mu itorero bigateza n'ibindi bibazo byari gukurikira by'umutekano muke mu gihugu aha hafashwe rero umwanzuro wo kuba tubaretse kugira ngo mubanze mubitekereze neza ariko nyuma y'igihe kinini ntacyo mwigeze mukosora tukaba rero tutakomeza kwihanganira ko itorero ryacu rikomeza kurimbuka turebera ntacyo tubikoraho hagiye gushya ahangaha aha aba bagabo bati twararetse ngo murebe ko mwakwisubiraho none ntimwisubiyeho none rero ntitwareka ngo ibintu bikomeze bigende gutyo irakomeza ivuga iti kubera izo mpamvu twerekanye haruguru inama y'abashinzi y'abashinze authentic world ministry za oni tempo serebresheni senta mu rwego rwo gusubiza ibintu mu buryo ndetse no kuramira umuryango ugeze aharindimuka twandikiye tukwandikiye tukumenyesha ko uhereye none tariki ya cumi na kane z'ukwa kabiri ibihumbi bibiri makumyabiri na kabiri ubwo ni muri uku kwezi muri uyu mwaka ukuwe ku buyobozi bw'umuryango uwo ni paul gitwaza uri kubwirwa twagushinze tukaba n'inshingano zose zijyanye n'umwanya wari ufite mu muryango otantiki wadi minisitiri zebura ni Celebration Center. kubera imiyoborere n'imikorere mibi wagaragaje mu buyobozi bwawo ikindi turakumenyesha ko ibintu byose wakoze bidakurikije amategeko tudahari uzirengera ingaruka zabyo ku mugereka w'ibaruwa bati murahasanga igazeti ya leta igaragaza amazina y'abagize igitekerezo aha cyo gushinga umuryango n'abanyamuryango n'abanyamuryango bashinze itorero authentic otantike ministry minisitiri zayoni tepo seleburesheni basoje bagira bati mugire amahoro n’ihirwe aha ibi rero nk'uko mubyumvishije ni barwa yandikiwe paul gitwaza intumwa yimana uzwi nk'uwashinze zayoni tempo zayoni Tempo y'itorero rikomeye rifite abakirisito benshi ndetse rwose rifite n'amashami cyangwa amaburanshe hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'u rwanda mu mahanga zayoni tepo yabashije kugenda igera ahantu hirya no hino hatandukanye ku ibaruwa rero kuri paji soza aba ngaba bashyizeho amazina yabo baragira bati abagize inama y'abashinze umuryango wotantike wadi minisitiri zayoni tepo Celebration Center bishope croix du gessac Uh, bishop diedone vunangoma uh, bishop pierre kabiruka bishop Richard muya bishop share uh, mudakikwa uh, na bishop port dani uh, ku kimunu bashyiraho uh, uh, umukono kwibarua barangije rero bamenyesha aha bamenyesha bamenyesha inzego zitandukanye baragira bati bimenyeshejwe nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda nyakubahwa minisitiri w'intebe bwana minisitiri w'ubutabera bwana minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu madamu umuyobozi mukuru wa RGB, madamu umuyobozi nshingabikorwa w'akarere ka kicukiro Uh, aha ngaha hakaba ariho icyicaro gikuru cya zayoni tempo gikorera uh, hariya ha cicukiro hafi gutya mu gatengura habona umuyobozi uh, mukuru wa polisi y'u rwanda igp uh, abashumba ba authentic ward Ministry zioni tempo celebration center ku isi yose nabo barabimenyeshwa uh, ngo bamenyesheje inzego zose zikomeye uh, usibye urwego rwo mu ijuru nirwo mbona batigeze bamesheni ngaho bavuge bati ni urwego rwo mu ijuru rurabimenyeshejwe kuko buriya itorero nkaba bizizi nta kintu na kimwe mwageraho nta kintu na kimwe abantu bageraho hatarimo imbaraga z’ijuru hatarimo gusenga hatarimo umwuka wera ibintu byose bihinduka zeru bihinduka bizinesi bihinduka ibirego nk'ibingibi turi kubona bihinduka guhatana bihinduka gupingana umuyobozi rero wa wazayoni paul gitwaza nkuko muri kumubona nkuko tumuzi kandi nkuko twagiye tumubona uyu mugabo nta muntu n'umwe ushobora gushidikanya yuko atari uwahamagawe n'imana atari umukozi w'imana atari intumwa y'imana nk'uko tuzi ko nyine ari apoture apoture bisobanura intumwa ku badasobanukiwe indimi z'amahanga apoture bivuga intumwa intumwa rero paul gitwaza ntago urebye ibikorwa yagezeho yagiye abasha kugeraho by'indashyikirwa ntago wavuga ko atari intumwa rwose yashyizweho n'imana n'ubwo tubizi neza ko muri iyi si haba ibigeragezo bigiye bitandukanye haba ibintu biduca intege bigenda bica abakozi b'imana intege kandi iyo niyo migambi ya satani ntago rero ushobora kuvuga ngo ibyo aba bagabo bavuga ese byaba ari ukuri cyangwa ntago byaba ari ukuri ababa bishopu uko ari batandatu bavuga ko bashinganye iritorero na polo gitwaza ubwo akaba babaye barindwi kandi nyine rwose ushobora kwibaza uti ubundi kubera iki aba bagabo bitari rimwe bitari kabiri bakomeza bikoma paul gitwaza uyu mugabo bavuga yuko anyereza imitungo bavuga yuko akomeje kugenda akora ibintu bitemewe ndetse bikomeza kuyobya cyangwa bikomeza kubasenyera itorero nk'uko bavuga bati harimo kunyereza imitungo harimo gukoresha umutungo mu nyungu ze bwite a ariko umuntu wese ntago yabura rero kugira icyo abivugaho cyangwa abitekerezaho ariko nk'abagenzi bajya mu ijuru abazi imana yabo abasenga abantu bazi ibihe turimo abantu bazi ibihe tuba turi kuvamo n'ibyo turi kujyamo bagombye gutekereza kandi ubu ugira kabiri kuko na satani ntago yicaye na rimwe ahora ahagaze ahora arita yari gusenya ntuzagire ngo satani azigera batayari kubaka cyane cyane iby'umurimo w'imana icyo abereyeho ni ugusenya iby'umurimo w'imana kandi iyo usenye umurimo w'imana uhera mu bawukora uhera mu bakozi b'imana uhera mu bashumba ukinjira muri corali ugakubita hasi ukinjira mu badiyakoni ugakubita hasi aba bishopu nk'abo satana akaza rwose akabahuma amaso bakiyegeranya ari batandatu bagahimba bakarwana bagahaguruka ugashaka icyo bari guhagurukira cyangwa bari kurwanira ntukiboneye mu gihe icyo ari cyo cyose zayo ibaye ihari itasenyutse ibaye ikora ndetse bose batahiriza umugozi umwe igihara ari ugusenga imana igihari ari ugushumba ari ukuyobora abakirisite izo ntama bakaza kuzigeza mu bwami bwo mu ijoro abantu rero uh, iyi nkuru bagiye bayivugaho mu camake hari abajye babikurikirana ku mbuga za twitter uh, ikinyamakuru igihe cyabashije kugira icyo kibivugaho kivuga uh, kubyo uh, rgb yabashije gutangaza uh, rgb uh, yatesheje agaciro iyi nyandiko mu ikubitiro kuko cyane ko ibingibi atari ubwa mbere inzandiko nk'izingizi zandikwa ariko ukibaza ngo aba bagabo bazandika bo abishingikiriza iki ese bahera ku kii ese bibeshya ku ni iki kiba kidasanzwe gituma abagabo bakomeza kwandika izi nyandiko bavuga ko polo gitwaza akomeje guhirika cyangwa kurunda umurira mu muriro cyangwa kujugunya cyangwa gukuraho burundu iri torero ryazayoni tempo ese polo gitwaza yaba abifitemo ihe nyungu igihe ikinyamakuru igihe cyagize kiti amakuru agezweho urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rgb rwateye utwatsi icyemezo cy'abapasiteri batandatu bose basabaga apoto rupapuro gitwaza kuva ku buyobozi bwa zayoni tempo iyo ni ifoto nk'uko muri kuyibona iyo ni tuyita y'igihe aragibi yamenyesheje ko icyemezo cyabo nta shingiro gifite kuko batari mu nteko rusange mu gihe ari urwo rwego rw'umuryango rufite ububasha bwo gufata icyemezo abazi cyangwa abasobanukiwe ibijyanye n'imiryango idahanira inyungu inteko rusange ngira ngo muzi icyo ari cyo inteko rusange Uh, ni bicara nyine uh, bakafata umwanzuro bagashyira umukono ku masezerano w'icyo banzuye bakagishyira hanze kandi kigakurikizwa ubwo wakwibaza ngo abagabo uh, nimba batari mu nteko rusange iyibaruwa bayandikiye hehe iyibaruwa bayandikiye mu kihe gikoni cyangwa bayandikiye uh, mu yi ofisi wabyibazaho cyane nabyo ukabitindaho ariko igitangaje ni uburyo abantu bifata bakandika ibaruwa nk'iyi ngiyi bakuraho umuntu washinze ibintu wavunikiye ibintu waharananiye ibintu kandi ukabona rwose ikibashishikaje ni ibintu ni umutungo n'abo bana b'imana aribo twebwe bantu twigira gusenga, ugasanga bashishikajwe n'uko ngo abakirisitu bari kugenda bashyira mu itorero abakirisitu bari kugenda baba bakeya abakirisitu bari kugenda bigira mu yandi matorero ibyo ushobora kubyibazaho ukavuga uti se aba bagabo icyo bagendereye ni ikihe murabyumvishije rero buri wese afite uko abyumva ariko natwe tuzajya dukomeza kubabwira uko tubyumva aha rero amakuru ni yayandi tuba turi tayari umucaca TV mujye muba hafi mu dukurikirane kandi rwose ni ukuvuga ngo inkuru uyisobanukiwe cyangwa utayisobanukiwe tuzajya tuza tuyigusobanurire ngira ngo mu byo tubashije kubabwira tubashe kuvuga hari icyo mwumvishijemo ariko abantu nibamenye ibihe turimo abantu ni batandukanye ibyo mwisi cyane ubucuruzi n'ubundi butunzi butandukanye babutandukanye n'ibijyanye n'insengero babutandukanye n'ibijyanye no kuba abashumba ni babutandukanye n'ibijyanye n'iby'ubwami bw'imana business zibe muri business zabo bwite ariko bareke kureberera bizinesi mu nsengero uh, mu maturo y'abakristo umucaca uh, tv tuzas subir o